muri aho mumeze mute natwe turi tumeze neza mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'imana nk'ubusanzwe murabizi ko uyu munsi ndi mu rwanda so uyu munsi nashatse kubatembereza cyangwa se kujyana namwe muri tiripe foromu kigali foromu kigali tumusanze Musanze ya so sonashatse kujyana namwe mbereka imisozi myiza mbereka urw'imisozi igihumbi mbereka ukuntu hasa neza gaze hari akuka keza umva niba ufite time ngwino uruhuke ngwino uyino ury'ubuzima ngo utembere mu rwagasabo kuko ni iwabo wabeza nkuko mubizi ni iwabo w'amahoro ni igihugu gifite isuku ni igihugu gifite amahoro ni igihugu umva nagishimagiza bukira bugacye but sinagerageje kubereka nyine uduce dutoya kuko murabizi ko ntabereka byose ntabwo nabishobora mva amagambo ya menshi n'ubu nayabuze gusa nyine nagerageje kubereka ahantu nabonaga hateye amabengeza hasa neza nagerageje kubereka ahantu nabonaga nyine hasa neza ku buryo nawe wakwifuza kuhareba urugero nk'iyi misozi rugendo ubonamo urabona ko kuhareba mva ni iby'agaciro kubera ko iwacu aho turi ubu ngubu murabizi ukuntu haba ari haringaniye hose hari amazu maremare nta gupfa kubona ibi bintu by'icya mbese nagupfa kubona ahantu h'icyatsi gutya henshi n'ubwo yose naho harimo ibiti ariko nyine ku bantu esipeshari mwarimu mukumbuye udusozi ku bantu esipeshari mwarimu ukumbura intusi inturusu intusi ntabwo namenya amazina yabyo cyane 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 kuko abantu babyita amazina atandukanye bitewe n'ahantu baherereye so rero nagira ngo ejo kubatembereza nkabereka amatarasi nkabereka imihanda nkabereka abantu bari gutembera n'amaguru nkabereka udusantire tumwe na tumwe kugira ngo mubane nange ndike kubicisha irungu kugira ngo ngira ibyo mbere kanamwe mumenye by'iwacu mbakumbuze mu rugo mbese reba nk'agarasozi kari hakurya hariya ukuntu karengane na kiriya gicu uri kubona mbese ari sawa ari wane umugani wa babandi so ibyo mutari bubone cyangwa se uri buvuge ngo mbese kubera ko yari mo hagati vido za mbere ndi guturuka mu kigali mu mujyi mu mujyi mu mujyi ntayo yabuze yasibitse ariko tuno dukwiye twasava ivinze nashatse kutubereka amakoni urayabona abantu bibuka neza amakoni ava kigali ajya mu ruhengeri abenshi murebe neza aya makoni gare Natinya gufata hepfo ntaza kugwaye murabizi ukuntu hepfo y'umuhanda haba hameze hehe abariyitaje ariko ya makoni murayibuka uburyo aba yibirinda ukaba yibirinda ukaba yibirinda ukaba ntabwo nabereka byose ngo mbirangize ahubwo umuntu wese uziko avuga ururimi mvuga uziko afite famiri afurika afite famiri mu rwanda umuntu wese uziko akeneye kuruhura umutwe akeneye gutembera akenera dutiripu nk'utungutu ni karibu ni karibu mu rwagasabo ni karibu muze muruhuke imyaka itanu icumi maba amaze iyo ngiyo muba mukeneye ibyuya no kureba ibintu bituje muba mukeneye kujya kure cyane y'urusaku muba mukeneye ahantu hatuje ho kuruhukira ni karibu mu rwanda ni karibu mu rwatubyaye ni karibu iwacu mukaza namwe mukaruhura umutwe mugasubira iyo muba cyangwa se mwajya gushakira ubuzima mufite umutwe uruhutse mbese mufite kime musa neza mwari ibiryo birinatirere wakimisha igifaransa mwari ibiryo birinatirere nyine ukuntu mbese muri kurya ibiryo biri karemano bitari biriya by'iwacu turya namwe muzi mbese mwatuje mwaruhutse mwafashe akayaga keza so ubikeneye cyangwa se urubonemo mukumbuje ahantu ame amekomenti uri bwumve hari akantu mwibukije niyo yaba ataratuye mu rwanda ariko hari ahandi hantu hatuye hasa gutya ame amekomenti gayizi komeze mubane nanjye gatanu ku kandi cyangwa se gatanu kuri kagenzi kako noneho nanjye nkomeze mbatwikire nkumeze mbatembereze ntago turi yanjye yapfa ubusa turi yanjye izabazanye utuntu dushyashya mutarimuzi ntago nafata tuke yanjye ngo inkure yose ingeze hano ntahe nta kintu gishyashya mutari mumenyere kuri yutubu yanjye mubonye nzabatembereza rwose ibyo nzabona namwe muzabibona nzahababera nzahababera kabisa nzabatemberana nzabatembereza nzabere nkuwenda nko ku bantu batazi musanze kuko hari abantu wenda bamenyereye ngo mu ruhengeri iyi tirip iri from kigali to musanze cyangwa se to uruhengeri guturuka i kigali kujya mu ruhengeri nkuko mubibona abantu basa nk'ino mahererabara yazo nka mvuge byinshi kuko namwe murakuze ya rero ndumva nta bintu byinshi mfite byo kubereka ndumva nta bintu byinshi mfite byo kubabwira ndumva nta bintu byinshi mfite gusa ndabahishiye umuntu utarakora subscribe wakwigaya rwose ukayikora umuntu utarakora sabusikarayibe hagarika ibyo uri gukora hagarike ividewo itureba hepfo yayo iburyo hasi hari ahantu hari ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikarayibe ukandeho nurangiza ukandeho ukazogera ngo uje ubona amakuru ku gihe icya mbere ni amakuru cyangwa se urebe niba ukoresha igifaransa ukanda n'isasabune gaze nk'uko mbibona hano ni mu mugi wa musanze ni mu mujyi hagati muri musanze ni muri siri hagati hagati ntago nafashe mu byinshi nunafashe umuhanda nacagamo sinari kugenda ngo mbereke ngo hano ni runaka kora cyangwa se ngo hano ngo na ho hakorerwa ibinibi gusa nafashemo bikeya bishoboka ikerere cyari gisa neza nkuko mubibona Musanze ntabwo uyu munsi yari hakonje hari hasa neza cyane cyane nubwo utamenyere nk'ahantu hagira imbeho ariko uyu munsi hari hasa neza pe pepepe byari uburyohe byari uburyohe cyane nk'uko mubibona hari amazebura korosingi cyangwa se imihanda y'abanyamaguru yesi ibintu byose biri ku rayike ibintu byose byo mu rwanda biri ku rugero rwiza bifite ingehanazabyo ntabwo ari ukupfa ugenda uhubuka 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 bisa neza abazi mu mujyi muri musanze hano hantu murahazi ya nta bintu byinshi byose byo kubabwiraga reza amagambo mbana menshi cyangwa mbana makeya bitewe n'ibyo ndi kubereka biri so interesitedi cyangwa se biri interesitingi batirayi nawu ndi kubatambagiza umugi gusa mugende mureba niyo mutaka umva amajwi yonge mu ibyo ndi kubereka iti oke kandi mugashira ingano bagenzi banyu kugira ngo barebe uko u rwanda rusa cyangwa se barebe ibyo twabagejejeho nufatane telefone y'umumama wawe nufatane telefone y'umukecuru muturanye nufatane telefone y'umusaza muturanye jya ukora sabusikarayibe jya ukora sabusikarayibe kuko iyo ni sapoti yanyu kandi aha rero apureshete yo gayizi kubera ko muramfasha urukundo munyereka ni ukuri pe ntabwo ko ahantu ngeze intambwe maze kugeraho kuri yutube yanjye kuzayigereho niyo ntabagira ntabwo nawe ukora vidiyo ngo nyirebane ariko kubera ko nyirebana namwe mva nibyo biba imbaraga ngakomeza nkuko mubizi sitiri nawo nkaba nkiri gukora ndanabatembereza tu ndabageza no muri karitsiye hano ngiye nkuko mubibona narenze muri gare ndi mu mayira menshi ku biti bitandukanye ku kirere gitandukanye ndagerageza kubereka hakurya no hakuno kugira ngo tubane kugira ngo mbahereze ibintu bifite isuku cyangwa se ibintu bisa neza cyangwa se ibintu mukeneye kureba ntago ari ngombwa ngo mbereke ibintu mudakeneye kureba mbereke ibyo mbona nanjye nareba kandi namwe mwareba bikabashimisha dasi wayi ibintu byose mba nabikoze kugira ngo mutazagira icyo mumburana na mukagenda kamukagenda so noneho rero ahantu nageze home ndi gutembera ndi gutarasa can see disi mayi fiti kugenda n'amaguru ngiye guhaha n'agafuka nari mbikumbuye ikumbuye hari n'uburyo nkumbura niba abantu bose badakumbura akanyenyeri rimba ikumbuye dorenga ko agafuka kariya gafuka murakazi na ngeye guhaha na nibura inebaho dorengere gushaka utubuto utuboga ibintu nk'ibyo sawa bayibayi i love you so much!